Ndi papa sava. Yidicanze karita fresh ke. Oya uyu mutipe. Ariko se ndi kuzibarika gute? Uri kuzibarika. Nyine zichange ubuzivanga kwange uri. Je ndaje ngucangire urazikino atutubikanya wabizi Se mwatinya umukino. Ziranze Nukucanga neza witonze. Changa neza Ariko se muri mu biki? Tegide zo hasi nturi kuzizamura. Arega nubundi we ibyo nyereka hasi. Do. Ahubwo bamuhayije. Okay. Urongora umuntu urongoze si cyangwa uko agira uti digidigi arongora umuntu. Se wa mugani. Digi ndaguha pass. Okay. Ngaho kati. Akabari bwana yazo. Do mindoka imbata. Zimara namwe da. Kana saranga bana. Twakira niga primary. Twasa kuje kugira ngo nyine mwari batadukubita. Tukirwa tumeze gutya. Yaburaga se kuduhatiza amaburu. Ubukone mwahanga. Niba twaritwaga ushatse kuvuga se nyiramuza kubitwa. Yego nutwo. Nateguze do. Inshuro eshatu. Yabura nabonaga zitanakora. Ntabwo ndakubitwa se. Ntabwo zakoraga. Urabivuga se urabizi. Nagiye ku ishuri ubuso. Sakuza mu ishuri. Hera mwarimo kuri taburo ibintu nari mfite mu ntoki niba ari impapuro simbyibuka neza. Ndangije nafata ndaza kuza gukurega iwanyu. Naragenda dufata shira hanga. Ngora muziritse. Nyine. Azi wacu. Havuga ni ku mutima nkasarandega biri buze gucamo. Mbona randeze. Mama fata icyo bita igishangare. Yarankubise. Amanya aratota. Wabera ukugira imana. Sindi nababwiraga ko zitakoraga. Muribuka bya binuza byazaga ku giti byitwa Masa. Oya. Imitagarasoryo. Agati uvuga ibintu utazi digidi. Bazitaga intagarasoryo. Intagarasoryo. Ariko noneho rero hari ikindi bitaga inyogaruzi twajyaga kuzihinga tukazishyira ku manyonyo y'abakobwa kugira ngo akomeze. Ariko ngiye narumenu. Ariko ubundi mureke mabwire umuntu ntago arwaje gushyikira. Nkaho umusore nimumbwire yageraga mu mabere y'abakobwa ateguriza pe. Ango nyine gitarora amakuru ufite. Abo babaga bamuhaye komisiyo. Iri bandise ry'imbobo ubona ari iki cyananiro. Amabere digidi yatanga mu mabere. Ariko abayeho nabi nawe. Amakarita yahagaze. Kina amakarita. Mbariza nawe. Kugenda tangiye. Oya kati. Shacanga neza mwana. Ariko muri kumvunisha. Guteze. Ubwo nanjye karahagaze pe. Urabona hano ari ndi umuntu ubereye kwikora usibye wowe. Edaheri digidi. Mereza ikarita canga ureke gukomeza gucabiranya abantu hano. N'abantu. Mereza nkwereke ukuntu ndi kirimbuzi. Gese byananiye. Mereza nkwereke ukuntu ndi igikakarubamba kivanze n'umubirizi. Aho nageze inzoka zo muntu nizo hanze zimenya ko nahageze. Na ya yindi yazo nkuru imwe yo munda bita mibe Incarwatsi. iva mu muntu kagira ngo kuri n'umwaku Wecara wiga gocanga kandi kamugize ukuri unatera umwaku wa rurangiza wowe kuri kawuti. Umwaku wawe nawo uci. Icara wiga gukirikare Gashanyira umwaku original. kaza tugende. Ariko rero nimukoranye uriya muriro rwose mu wenyegeze. Oya biwuzimya nibagire. Mwawukoranije se ho. Wose fofo ko ari we wicaye. Ahubwo gira uti rugabani we mwana uri aha ngana Oya. Ni ishari n'ugufu. Ubu ninjye mwana ubonye hano kujya gucana umuriro. Wabwekera cy'amataba cyane kawari ije gucana. Oya amatami ko nyiragitaro ubundi bavuga ibintu byanyabyo. Ubundi nicyo cyerekana umuntu mukuru. Ni wowe mwana agenda wa. Jewe umwana ngiye nywera igikoma muri bibero nkaho. Sigende we nyagusuko. Genda ucana umuriro. Dana gakubita ndamuziko amabyi we. Ndagucana umuriro. Utumye mvuga n'ibigambo bibi Imana. Genda ucana umuriro cyangwa ubyihore. Ubu bavuga ni wowe rwana genda ucana hariya. Je ntabwo nakora bicaye hano. ibi ngibi mupfa gutongana mudatuka. Iyo mubonye umuntu yicaye neza muzana amagambo bakaganira nta Tagira umuntu nkana ko mutuva. Karibu papa sava. Karibu rasi. Gukina ariko kari. Izo mwari barata karibu papa sava. Ukamufasha. Ntawe uhari yagiye. Aba yagiye mu muntu agahinda n'umubabaro n'amakarita. Ariko rero abonye urwagwa kanasizoje.
uwavutse burya aba yarangije ariko umva nkubwire digidi wabaye kagwa naragowe nawe umaze gukabya rwose ibintu by'ingeso zo kunywa inzoga umukecuru n'umuntu tuzamugire dute ubu tuzakugire gute n'umunwa wawe uragusanga ahangaha ninjye ukunda urwagwa none se uko wari wicaye iyo ureka uyu nguyu akamutura wowe ugakuma mu bindi kandi uhore wumve ubu wa mukecuru urinze kunyikorera ubu ndi nkaho usoma umusumwa warangiza ukikubita hasi mu bakwe ntagutura inda mu ziko wari wanyegura nituye wari wamvana mu nzu ukanjyana hanze cyangwa ukamvana hanze ukanjyana mu nzu reka nkubwire hari igihe rimwe uzanuka ngiye guterura mpita nkunoba hasi ngewe ndasinda mba nasangiye nawe ubusangira nanjye se umusumwa ntukuriza wowe umuntu nk'umusumwa akarira mu bakwe fashe genda ndakizi nubwo nabivuze ariko n'ibindi nzajya mbivuga kandi wa mukecuru rimwe hari igihe uzamenyana ngiye guterura ngo ukubite hasi rimwe azaguterura nkunobe hasi urumva ukuntu agusuzugura uri umukecuru ndakwiyamye ibyawe byose ndabizi icyo uziza ndakizi arakivuga kandi njyewe reka nkubwire ariko si ibyo mwajemo mwabyibagiwe umva rata digidi singira aho mbona none asunutse ubuzuru umva rata digidi wazi kwinikamo hari ubwo wanyurwa wazi kujandika genda ushyiremo akantu uzane dushyire mu isaha dore ishusho ry'ubu nta n'uwaha woroshye hasi ubundi bakiriye ntumbaze ariko byose ibyo nziza ndabizi kandi nuko namufashe uzi ko nta n'umuntu wari watekereje iki kintu ese ndimbate nawe urupfu rwamukozeho arimo arataka gusa uzi ko ntabwo ari kuri ndumva arimo kuniha kuki gusa birashoboka digidi shitani iri hano ni bwoko ki kuko nirumenye ko turiho ku kiriyo none se Margarita ari hano reka da Margarita karagiye kuzana abantu b'i Kigali yagira ngo bageze hano kugira ngo zamukare n'umuceri twari tumaze guteranyiriza ariko se sempe na ndimbati uwo mugore utinyuka abandi bari hariya akajya muri ibyo mu nzu ninde koko mereye nabi we ariko njya kubakangana papa Sava hanyuma se tugende tubikure muri bibi uramutse umukanze kandi yarageze muri cya gihe cyo gusoza agahita apfa twahambira aya nta mahano neza turabigenza dute imbere sosize wanyuze hakinguye ku irembo harakinguye nari ngiye no kwinjirayo ndabisubika reka tumukange tuzenguruke duhite tumufatirayo nkomeze inyuma ku irembo turaca tugende ariko bikorewe yizeye twagiye ndimba oya ni papa Sava oya rwose namwe muri abagabo bari kujya urajya papa Sava warubwa we akoze ndimba urumva ubwonko bwawe buri gukora neza oya iki kintu nta bwenge kigira uretse n'ubwenge nta n'ukoroboyi y'ubwonko gifite mu mutwe urumva mu mutwe hari ikintu kirimo nibura oya kweri urambonera ariko ubundi wumva umutwe wawe utarangaye ntabwo umutwe wawe urangaye mu mutwe se ubwo wumva hari ikintu kirimo rwose nimugerageze muvuge gahoro mutanteza abantu wabiteje kare utanize gake uriya mwanihaga mwumva nta wundi ubumva se nta soni abantu bamaze iminsi 2-3 hano ku kiriyo bacitse amaso kubera umwotsi ngo baje kugutabara warapfushije nawe uri mu buriri yegapfe ntukinze umuryango ariko abantu bo banze sinzi n'ibintu barwaye ntibatinya ko ari n'amahano akose ndimba ubu dushyize mu bwonko iminsi tubazangaha urumva uri gutekereza reka nkubwire aya mahano ntago nayishingira icyo mubwiye nta ruyagano rwanjye nago ndagukarabye utazaneza uwo muziba ariko si umva iki nimuvuge gahoro mutaneza abantu rwose niba ari n'ikintu hanyuma buriya mwanihaga byo niba ari kutabiteza n'ikintu nakica rwose inka yaba umurima nawutanga ariko rwose papa Sava reka nkubwire rwose nciye bugufi rwose urapfukamira ndetse urapfukamira ariko kuki mukora ibyaha mukumva noneho mutabyitwararika
kuki utabyemera uvuga uti mpuzamahano baramfashe we mpamagara mu busa agenda akumfashe iki yaranyengeye niwe wagiye kurangura izindi zimfita arakumfashe reka mbabwize ukuri wenda hejuru y'umurima n'inka nemeye ikindi mu nce icyo ari cyo cyose rwose ndemera ndacyemera ariko rwose ese ubundi ako mwari kumwe ni kandi ngo umuntu agira gutya nakirinde katazagera kamukenye kariya katazagera nagukenya kariya rero kugira ngo kukubabarira ndakubabariye sibyo urakoze sibyo wajye namukarabye uretse ategekeye wica mu ijambo ndakubabariye waretse gukomeza ibintu oya humura ndakubabariye sibyo ariko none umva icyo nshaka kukubwira ariko uzi ukuntu Imana ibabarira nk'umukobwa buriya wari isugi agasambana agatwara inda iyo yihannye Imana iramubabarira ariko ntabwo ikuramo inda cyangwa ngo yice uwo mwana kubera iyo mpamvu n'ubusugi arabutakaza imubabarira umutima n'icyaha hanyuma ariko ikamureka akabyara akaba umugore sibyo nanjye ndakubabariye pe ndakubabariye ariko inzoga yanjye ndayijyana oya papa sava agenda wagikenyewe papa sava ko mu bijyanye ndimba gusa umuriro uri hariya nyine bararujyanye basanze barwibeshyeho bagiye kuzana urundi usubongeye se wumvishe rwatunanira ku buryo se n'izipfundikiye zo zari butunanire oya nta kibazo nyine kugira ngo babizanire rimwe bijyanye byombi nyine kugira ngo babizanire rimwe ariko ndimba ati ariko se umva wikomeza kumbaza ibintu byinshi sanga abandi bugiye hariya ku muriro usanga abandi kandi ukomeza ubahumuriza ariko se genda uhumuriza abandi